abakoresha umuhanda wa Muhanga-Karongi bo bahangayikishijwe no kuba uyu muhanda warangiritse ngo ku buryo bukomeye ngo hatagize igikorwa uyu muhanda wasigara ari umuhanda w'itaka kandi imbere wari kaburimbo. Ni mu gihe ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere ry'ubwikorezi kizeza ko mu mpera z'umwaka utaha uyu muhanda uzaba wamaze gushyirwamo kaburimbo nshya, nkuko nanone tubibwirwa na Jean Paul Turatsinze. Uyu muhanda w'ibirometero bigera kuri 78 uva cyangwa ujya Muhanga-Karongi, igice cyawo kinini cyarangiritse ku buryo bukomeye, aho usangamo ibinogo ku buryo ibinyabiziga biwugendamo bigenda byangirika. Abawukoresha bavuga ko bahangayikishije bikomeye. Uyu muhanda wa Karongi Muhanga ni mubi cyane. Umuntu utawuzi ahageze ajya mu muhanda w'igitaka, ntabwo yava kuri kaburimbo. Umuhanda ntabwo ukoze neza, imodoka irageramo, harimo ibikuku, umuntu arageramo akagenda asimbuka. Yewe abadamu bahaca batwite bo indawumba zigiye kuvamo. Ubusanga amasaha tumaramo tugenda turwana n'ibinogo byaho usanga hikuba nka kabiri ku rugendo twakagombye kugenda, ndetse n'abagenzi bawugendamo barabyinubira bikomeye, kuko ubusanga harimo nk'ababyeyi baba batwite cyane. Nka nijoro habamo abajura benshi cyane kubera ko imodoka ntabwo ziba zigenda, abajura bakadutera bakatwambura ibyo dufite. Imodoka wagendamo zikangirika, izindi zikagwa nk'ubu hirya hano hari iri munsi y'umuhanda kubera umuhanda mubi. Ugasanga rero uduteye ikibazo cyane kandi warangiritse bikabije. Umuyobozi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu mu karere ka Karongi Niragire Theophile avuga ko bitewe n'urujya n'uruza rw'abakoresha umuhanda rwiyongereye biri mu byatumye urushaho kwangirika ku buryo wabangamiye ubuhahirane. Mu muhanda umaze gusaza, ariko ku rundi ruhande buriya gusaza kwawo bifitanye isano n'urujya n'uruza rugenda rwiyongera mu karere kacu, no kuba harabaye inzira ya bugufi abantu bakoreshaho kujya kuzunguruka muri Nyungwe, bityo bigatuma hanyura n'amamodoka manini apakiye, umuhanda ukangirika vuba. Ntabwo ari umuhanda abantu bakwiye kunyuramo. Abasenateri baherutse kugaruka ku kibazo cy'uyu muhanda, maze Honorable Uwizeyimana Evode agaragaza ko ugeze mu marembera. Uriya muhanda ufite ikihe kibazo? Kuki uriya muhanda udakorwa? Cyangwa se mu kimwe niba warabananiye mushaka indi alternative, ariko uriya ntabwo ari umuhanda pe. Ikibazo gihari ni ikibazo urebye cy'amikoro. Umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere ry'ubwikorezi RTDA Imena Munyampenda avuga ko gutinda gukora uyu muhanda byatewe n'ikibazo cy'amikoro y'ingengo y'imari, bityo ngo hafashwe gahunda yo kuwukora mu byiciro bine ku buryo mu mpera z'umwaka utaha w'2023 kaburimbo izaba yaramaze kugeramo hose. Loti ya mbere ni ukuva Karongi kugera Rubengera, iyo twarayirangije 2018. Loti ya kabiri ni ukuva Rubengera ugera ahantu bita Rambura, iyo nayo twarayirangije 2018 muri uyu mwaka. Loti ya gatatu twasinye contract ni ukuva Rambura ugera ku kiraro hefu Nyabarongo. So ubu ngubu we have a contract uraho ngaho uri gukora, twabonye amafaranga y'Abarabu. Icyanyuma ni kuva ku kiraro ugera mu mugi neza wa Muhanga. Ubu ngubu turi kuvugana, twarangije procurement, turi muri process yo kuhadinga isoko yo kugira ngo umuntu naho aze ahakore. Target yacu turi kuvuga yuko at least by December 2023 tube dufite asphalt hose ku muhanda, ibisigaye bibe gushiraho ibyapa, gusiga amarangi. Umuhanda Muhanga-Karongi wubatswe mu guhera mu mwaka w'2000 urangira mu mwaka w'2002. Kubera gusaza kwawo, ikigo RTDA kigaragaza ko hakozwe inyigo, basanga hakenewe amafaranga miliyoni 100 z'amadolari ya Amerika, ni ukuvuga asaga miliyari 100 mu manyarwanda. Cyakora hari rwiyemezamirimo wari warahawe isoko, nyuma biza kugaragara ko ari kubaka nabi, yarishyuwe miliyoni 300 arahagarikwa ajyanwa mu rukiko, bikaba bikiri mu manza ngo barebe uburyo aya mafaranga yagaruzwa. Jean Paul Turatsinze, Televiziyo Rwanda, mu ntara y'Iburengerazuba.